wakoze utakiri umwana uziko nko kugukubita akakureme ngoma akwahukira n'amangome yemejeri cyangwa n'ibindi byari byo byose yaguhondaguza ninde ntawe mu gihe yaba nabikora ari muzima nta cyamuyobeje ubwenge ariko niyo cyaba gihari nabwo abari ugomba kubyirengera ntabwo ari wowe wamubabarira utere rero ngo nurangize unarenzeho kumuhe byitwa ngo amahirwe ya kabiri kubera ko sa ya mbere yari afite yaba yareshutse cyangwa kibeshya we ko kuguhondagura ryo kuguhemukira mu bundi buryo bwari bwo bwose byari byiza cyangwa se wowe ubikunda ukabanyine wishakira gukubitwa no guhozwa mu ntambara nawe hanyuma ibyaba gukoreye wese ntabwo ababizi kubiramutse bihinduye uruhanda akabari we bikorerwa nawe byaba ari bibi kuri we ababizi ubundi muri rusange no gusaba imbabazi gusa kenshi ntabwo biba bihagije sinacyo kiba kigambiriwe ngo byitwe ko bihagije nyine hari abatari bake bajya bibwira ko ibintu byose bikemurwa wenda ngo no gutanguranwa uvuga igihe cyose ngo sore ngo mumbabarire abandi bakamera ahubwo nk'ababifata ko ari ingingo ihagije soze ibibazo bijyana n'amakosa baba bakoze hoya kuko babarira ubwabyo ukwiye kumva ko wenda ari uko abandi batakugenza kuba wabagenje ariko nanone ingaruka z'ibyo wakoze nabi ni wowe ubugomba kuzirengera nyine n'ubundi nta wundi gusaba imbabazi rero ubwabyo ntabwo ari ingingo yavanaho na busa gukosa kwawe no kwangirika wenda ko ibyo uba wangije nyine ntabwo imbabazi usaba cyangwa uhabwa zibivanaho ngo zisubiranye byangiritse utekereze nk'ubwo kubitwa kuba babakundana cyangwa barashakanye umwe akagira atya gacinya umundi nawe akaba aramwifatiye nyabyo ntabihakana nibyo kandi hari n'ibimenyetso simusiga byabyo arabyemeye nyine kandi ibyo mukaba mwarumvikanye neza ko ari kizira mu mibanire yanyu hanyuma agusabye imbabazi rwose atumbabarire uramubabarire nawe nyine ibyo ntacyo amahirwe ya kabiri avugwa ko wamuha nayahe ashengera kuki kukuba se wenda ubwambere abikora atarazi ko bizakugiraho ingaruka cyangwa nawe zikamubaho hagombye igihe cyose kubaho umurongo utukura kuri buri kintu abantu bahuriraho kuburengaho ni ukuvuga ko warenze kuri icyo muhuriyeho nyine wakivanye mu bwawe rero kubabarirwa ubwabyo ntabwo bikikugaruramo nk'uko mu bende bihe byose byakurikiraho ibyo wakoze nabyo biba bidashobora kwibagirana na rimwe ko wa murongo utukura wawurenze niyo waba warababariwe ute nta nshuro wamenya wababarira undi ibyo ni ibihoraho nta nubwo wakwirirwa ubibara rwose wasanga no gusaba imbabazi ngo umubabarire nawe abihoramo igihe cyose ariko abadukanye igitekerezo kitari cyo cy'uko abantu bahinduka kandi bagomba guhabwa amahirwe ya kabiri aho nta n'umupaka nyawe uriho nyuma ya kabiri haba ya gatatu na ya kane yewe na ya cumi kubera iki byo bitabaho niba hari aya kabiri byasobanura rero ko ari urupfu rwonyine n'umuzigo udasanzwe uyatanga yahora yikorera iyo yahabwa ahubwo ubundi n'imbabazi zonyine zirahagije ariko nta n'ikintu wagakoreye urenga ku byo mwasezeranye nayo masezerano n'ubwumvikane abayivanye mu bwe kandi ari nabyo yahisemo iby'amahirwe yandi nk'aho ya mbere atari we wayiyatse n'ubundi ntabwo ari ingingo ibikwiye no kwirirwa igirwe yaganirwaho ahubwo kubabarira no gutanga imbabazi ibyo ntabwo ari ikibazo na gato mu migenzereze y'abantu ikibazo kiba kwishuka no kwishungurwana no gusubiza ibintu uko byahoze mbere yo guhemukirwa kugambanirwa gusuzugurwa cyangwa kurenga ku bindi byose wemera warumvikanyeho n'abo mu bihuriramo bandi babirengaho ukabaha imbabazi ukarenzaho noneho n'ikosa ribi cyane ryo gutanga andi mahirwe webwira ko ayo ngo yakongera gusubiza ibintu uko byahoze oya ntabwo bishoboka habikizere ubucuti n'ibindi byinshi uhuriramo n'abandi niyo wababarira ukanarwana yewe no kwibagirwa na bwaba ari ibintu bidashoboka ahubwo n'ibyo bantu ryo nk'igikomere wambariraho uhorana akabaye kose katanagira n'icyo kahurizwaho n'ibyabaye mbere watanzeho imbabazi n'ibyo bigaruke igihe cyose kubera ko hari ibintu mu buzima bigomba guhora kimwe ari bizima mu mbumbe yabyo nta kibihindutseho kubisa n'uko ariko kose guterateranya no gukanika kwabishyirwamo bikaba ntacyo biba bimaze muri rusange nibyagerwaho biba ari iby'igihe gito gusa imbabazi zo zimera nk'itegeko kugendana ntabwo wazirengagiza kuko atari n'ubu babarira zigira icyo zimarira gusa ahubwo narebye neza ubuzitanga nawe ngo biruhuke inzika n'inzigo guhora ndetse n'ibindi bibi byose byajyana nabyo bishyirwe hasi ubiture nk'umutwaro nawe ukuremereye zikaba wenda na gihamya ko nta nzika nyine n'uko guhora wenda no kugira indi nabi nawe wabigambiriramo ibyo ubwabyo ni byinshi cyane kandi binagoranye cyane mu kubabarira ubwabyo ni ibintu bihagije cyane ku waguhemukiye rwose naho kumwizirikaho cyangwa wizirika ku bindi byose byari bibahuje mwasezeranye mbere ukabyita noneho ngo nayo mahirwe ya kabiri utanga ubwo yahinduka n'aya kane aya gatanu yewe n'ay'ijana aho budatekereza neza ku ngaruka bizarangira ubivanyemo nta mahirwe namwe amwe yonyine ubukwiye guha uwarenze ku byo mwumvikanye mwese ku bushake kandi atarigeze abyibagirwa ari n'ibintu n'abatakwifuza kumugirira ibyo bifate nko gutatamura ishati yera guhera hejuru ku ikol kugeza hasi ugasesekamo noneho ururemo rwirabura iyo shati ngo ukazakomeza kuyambara wumva ikiri umweru dede ntabwo ari ibintu bishoboka wayambara nyine ariko uhita ubona icyo kiremo no kwibagirwa ko yagutatamukiyeho mu gihe runaka ntabwo bishoboka kandi nunabyirengagiza ntabwo bivanaho ko bikurimo unabizi ntaho byagiye
Icyitwa amahirwe ya kabiri rero n'umusaraba benshi bishyiraho n'umutwaro ku bandi utari na ngombwa wakabaye ahubwo wikorerwa n'ababahemukiye ari bo. Ibyo kugira uwo bikorera ni nko kumubera undi Yezu wikorera umusaraba w'isonize ikimwaro n'ubuhemu yegereye mu ruhare ubwe, ukabimuvanaho byeshyira ku mutwe cyangwa ibitugu ugaheka kugeza ryari. Urubore rw'igihemu ni nk'umwambi w'ingobe wakwishenguramo ubanje kugushwanyaguza inyama z'umubiri ku buryo kugambirira gukomeza imibanire cyangwa imikoranire n'uwaguhemukiye kandi warabashije no kumubabarira byararangiye udateganya wenda kumwishyura nawe umuhemukira. Ubwaho ngaho ubumeze nk'ufata wa mwambi w'umugenewe uwishenga mu bwawe. Iyo byirengagije aho ngaho wemera iby'amahirwe ya kabiri utanga aramutse abisubiye, bikaba noneho umwanya we wo kugusaba andi mahirwe ya gatatu, aho biba biteye nko kuba noneho ari we ubwo ugaruka noneho kugutsindagiramo wa mwambi wakugumyemo bwa mbere kandi nabwo ari we rugenewe. Ni n'ibintu bibi cyane kandi kubaho utaraciye mirongo ntarengwa yebyo tihanganira mu buzima ngo bigirwe rengarenga ubirengaho na ubwo ngo wabagiye hanze y'ubuso bw'imibandire nawe. Uwo iyo ahivanye akibirengaho gusa kandi abizi wararangije no kubimubwira neza nawe yarabyemeye kubimugaruramo no kwikururira ibyago n'eshavore za kugugwe n'igihe cyose ubwawe we yiyegaramye aho ngaho anakunenye agari ibyo. Impamvu ya mbere rero nta mahirwe ya kabiri ugomba guha uwo ari we wese waguhemukira cyangwa se uwarenze ku byo mwumvikanye abishaka ibyo ari byo byose ni uko wowe ubwawe utagomba gutinya na rimwe kwitandukanya n'abo mudashobokanye. Ntabwo bisobanura kandi ko batanashobotse kuko mudashobokanye byonyine, wenda haba hari n'abandi benshi bashobokanye nabo atari wowe. Ibyo nabyo kubigeraho nta kindi bigusaba kitari ukutemera kwishora mu mibanire n'imikoranire udafitemo uruhare rungana n'abo muyihuriyemo. Byose bitangira kuzamba kare ku batari bake bemera kugendera ku bushake n'ibitekerezo by'abandi byonyine. Ufite uwo mubanye mutyo wenda utinya cyangwa ufite ibyo ukesha wumva utahara, uwo yagucira mu maso igihe cyose abishakiye yanagutimbura. Ubwo nyine muba mubanye ari nk'umubyeyi uguhana cyangwa umukoresha ukwishyura amafaranga ukesha byinshi mu buzima kandi wenda ukaba wumva udafite ahandi wakora ngo yavane. Aho iyo byago burimo ni byinshi birenze cyane iby'imibanire y'abantu n'abandi, ububayeho ubucakara nta kindi. Ayo mahirwe ya kabiri avugwa n'abandi, we ntibiba binakureba kuko ntawe uyagusaba, urahemukirwa ukaryumaho icyo gihe nta kundi, n'imbabazi ubwazo ntazo wasabwa. Utekereze rero kuba hari uwo mwabana mutyo mu bucuti ubwari bwo bwose cyangwa n'indi mibanire nyine yebwira ko ari hejuru yawe, maze wowe byose ukajya uvuga ko umubabariye nta n'imbabazi wenda yagusabye, mu mutima uti wenda buriya azahinduka n'andi mahirwe nimero runaka igezweho ndi kumuha. Hitamo kugira ibyo uhurira gusa n'abandi mu buryo bungana, uruhare rwawe narwo rwakirwa wakire n'urw'abandi nawe, hanyuma ibyo ushaka nabyo byubahirizwe nawe ukurikize ibyo mwumvikanye, ibitari ibyo ni amahitamo n'ibyemezo bibi ubufata. Impamvu ya kabiri ni uko mu mahame yose waba ugenderaho, inshingano zose waba ufite mu mibanire yawe n'abandi, ugomba kumenya igihe cyose ko gukosa bibaho byaba ku bandi nk'uko nawe bidasiba kukubaho, maze bigutegeka icyo gihe gutanga imbabazi nawe nyine. Twanabivuzeho dutangira iki kiganiro kuko imbabazi zikubohorera icyarimwe n'uwahemutse, uwakosheje n'uwagize ibindi yangiza, kuko utabasha kuzitanga icyo gihe nawe umera nk'uheze hamwe, byaba icyarimwe nko guhita uhagarikira aho ngaho ibyo waruhuriyemo n'abandi byose ugafata umwanzuro wo kutazabisubiramo ukundi n'abandi. Ntabwo ari byo urababarira, ariko nanone utishuka na rimwe ko kwibagirwa bibaho, kereka hari uburyo ubwonko bwaba bwinjirwamo hakagira ibibusebwamo kandi ryo koranabuhanga naryo ntabwo riragerwaho. Ntukwiriye no kwirirwa urwana n'ibyo gutanga amahirwe ngo ya kabiri kuko byaba nta kindi bityo kitari ukwikururira yemeruho n'imibabaro byisubiramo kenshi mu buryo bwa guhindura hafi nk'umusazi n'ufite ibibazo by'imitekerereze mwihungabane. Icyo gihe waba wirundaho ry'ubugira kenshi wemera kubana cyangwa gukomeza imikoranire n'abaguhemukira, guca umurongo ntarengwa urenze ukamubabarira byonyine nyine nta kindi uba umutwaye n'ubundi, ariko nta gusubira inyuma nanone kunda agaruka aho yarenze ubwe abishaka. Ubwo ibyo mwari muhuriyemo mbere, icyiza byo ni ukubihagarikira aho ngaho, kereka ibyo ushaka nawe ubwawe utazi ibyari byo cyangwa ngo ubushoboye no kubisobanurira abandi bireba ngo babyumve. Impamvu ya gatatu utakwiye na rimwe kwibeshya ngo ugire uwo wahebye twa amahirwe ya kabiri n'iyi. Ese kubonda ukoramo arangirizamo, niba wemera gutanga amahirwe ya kabiri kuki utatanga n'aya gatatu n'aya kane ngo bikomeze bityo, ubwo ukemera nyine guhinduka punching bag kw'abari ibyo wahisemo nyine, bene wa mufuko bitwerezaho amangumi. Abavuga amahirwe ya kabiri abayasaba n'abayatanga bavuga ubundi kwa ya nyuma yagomba kuba yakangahe. Umuntu rimwe byitwaga ko ari inshuti n'umuvandimwe arakugambaniye bifatika bya bindi bigufiteho n'ingaruka zako kanya n'urugero, ubwo se muzongera gukomeza ubucuti umuha amahirwe ya kabiri webwira se ko icyabimuteye niba kibaho kizahita kirekana cyo kubaho ngo ntazongere kugira impamvu yo kugikora? Ntabwo ari byo. Ntukemere na rimwe kwirengera cyangwa kwizera no kugendera ko byaba umufite ibyo muhuriramo bavuga, amagambo yabo urayumva gusa ariko ntugire icyo yashingiraho. Wowe icyo wirebera icyo gihe gusa ni ibyo bakora nta kindi, ibikorwa byonyine
bibaye byiza burya ahubwo abantu bagacecetse gusa kuko uretse gusubiramo ibintu bimwe igihe cyose cyangwa kwivugira gusa biraho babeshya cyangwa nanone basezeranya abandi byo batizera nabo ubwabo cyangwa se batanashoboye kubakorera ahubwo bakabiretse byo kubivuga bakabivunja mu bikorwa bifatika byonyine nyamara kenshi ahubwo bibikinyuranyo cyabya ahubwo ibikorwa akaba ari byo bavunja mu magambo araho gusa icyuka n'umuyaga ibyo rero mu gihe bigire hame binahirwaho gihamya ko nta mahirwe ya kabiri ugira ugomba kwemerera ahubwo mubabarira gusa ubundi wagacukwe na ukwawe kuko ari umuvuzi mwiza cyane w'amagambo gusa ibyo mwumvikanye byose yabirenzeho kandi nino muri ayo magambo biba byarakozwe niyo nawe uba warakoresheje ubimubwira nawe yakoresha abyemera bivuga rero ko we yumva wanamubaza ahubwo agasubiramo neza ko abyemera rwose cyangwa se ahubwo ari nawe wabitangiye akubwira ko ari uko mugomba kubigenza hanyuma akabirengaho n'ubundi ubwo saho wa mugani wa perezida waba wikorera umurambo w'imcyese nguramo amahirwe ya kabiri yeke akayamaza ikiyo ko nawe icyo gihe aba yasaba nanone mu magambo nyine nk'ayo mwahereyeho n'ubundi icyo gihe uri yorohereza nawe umwoherereze kuvuga ni kimwe kandi nabyo biroroshye cyane kuri buri wese naho gushyira mu bikorwa nabyo n'ikindi kandi si bya bose uwo nawe ntumurenganya uramubabarira nyine hanyuma gace nyuma ukamusiba n'amagambo yarangiriraho ngaho kuri wowe ibikorwa byinshi bifatika kandi binini koko mu byuhuriramo n'abandi amagambo make mu mibanire n'imikoranire amahirwe ya kabiri cyangwa ya gatatu na yakangahe ntazi ku ruhande aho amahoro ni nabagahinda nyabyo na buri wese yikorera umusaraba we cyane ko nta n'igihano kiri muri ibyo ngibyo kuko uwo ngo ashobora no kugenda na bakihuriza n'abandi bateye kimwe nawe ugomba kwirinda cyane ibintu abantu babunza cyangwa se ngo bakangurira abandi babyita amahirwe ya kabiri utamenye iyo babivanye babihuza n'imbabazi kandi byatari ibyo namba nuko muri rusange utanagomba kwibeshya buriya ko hari cy'abantu bakuze bajya bahindukaho ntacyo nta na kimwe ahubwo abana n'abakire bato byo nibyo binabaho nyine cyane nuko bigomba kugenda baratozwa bakabwirwa bimwe bakabyumva ibindi ntibabyumve ariko bo hari bigomba kubahindukaho nyine babivana ku bandi ntabwo umuntu w'imyaka 27 30 kuzamura gutyo azaguhemukira cyangwa ngo kugirire nabi nyabyo nta mikeneye birimo wowe wibwire kubwo ngo wamureka ukamuhaya umahirwe mugakomezanya mu byo mwari musanzwe muhuriramo ngo wibwira ko igihe kizagera gahinduka oya ntabwo bishoboka kuko n'ubwambere aba yarabikoze nyine nabizi ko ari bibi n'ubundi abantu ntabwo bahinduka ahubwo bahishingiye na kamere byabo nyabyo mu gihe runaka gusa ahanini nabwo bagerageza kwihuza n'iby'abandi babakeneyeho cyangwa uko bashaka ko ibintu bigenda ariko nanone aba ari ikibazo cy'imensi runaka gusa abo baba bateye ahubwo nk'amacupa ya gaza ateretse muri shemine y'ikibatsi cy'umuriro na ukajya kwebwira ko hari icyatuma ayo macupa adaturika mu gihe umuriro ukomeje gucanwa no kwenyegezwa muri iyo shemine ntacyo azaturika n'ubundi maze wowe aho kuhavaniye burango asandara utagiye hari ari nabyo byitwa gutanga imbabazi ariko kahava naho kuhaguma nuko bireka nyine ngo wezeye kwa ayo macupa ya gaza ataza gusandara muri uwo muriro iyo ni imwe mu mpanuka zumvikana neza cyane ko zishoboka kandi byanarangira byanze bikonzo ugezemo uruko utanze byitwa amahirwe ya kabiri ko ari we wese ugendeye ku gitekerezo gusa kinarimo ibinyoma byinshi ko abantu bahinduka ntabwo ari byo barabeshya bihuza gusa n'ibigezweho cyangwa ibyo bakeneweho nta kindi ni kamera ibiryamye gusa yabyo ko igihe cyari cyo cyose babibonye mu rwaho we wahitamo kugirira abandi nabi cyangwa uhe mu kurenga ku byumvikanyweho byose ngo noneho nurangize usubire inyuma usaba imbabazi ibyo ntacyo bazanaziguha wenda koko kuko zo zinateye nk'itegeko mu nyungu zawe n'uziguha hanyuma uwumva ute noneho kuzajya no kugondoza abandi igihe cyose ngo urasaba n'amahirwe ya kabiri ayahe oya none se bwa mbere ubu utarakura nibura ngo bigire uruhengekerezo runaka ku bwenge bwawe nabwo butari bwagakuze nabwo nta muntu n'umwe uri seriye uzi neza ibyo akeneye ku bandi mu mibanire nawe ushobora kubikwemerera kuko ibyo ngiye byaba ari urwaho ubuje gutegereza gusa n'ubundi ngo ugabe ikindi gitero noneho si musiga cy'ubuhemu bwa nyuma cya kabiri muri ayo mahirwe wongererwa kandi nta n'uwakwambuye yitwa ya mbere niba abaho nta mahirwe ya kabiri ukwiye kugira uwo hanumwe cyangwa ngo hagire n'uwe dejyambya guhemukira yitwaje ayo mahirwe avugwa kubera ko n'ubundi ari wowe ufite inshingano zo kwikunda no kurengera inyungu zawe ku bandi abari bo bose basigaye iruhande rwawe ibyo mwahuriramo byari byo byose kwirengera ubwawe no kwirwanirira ahubwo nanone mu byari byo byose byaba mu buryo bw'umubiri wawe umutwe n'intekerezo zawe undi wese mwanagira ibyo mubanamo nawe nuko nta wakwizeza rwose kwa gukunze kwirenza ubwe cyangwa ngo wowe umushuke ko umukunze kurenza ubwawe cyangwa nanone ngo mu buryo bwari bwo bwose ugira uwo wibwira kuko unze ku kigero cyasumba icyo yikundaho
Na amahoro meza cyane rwose kuri yangiye ngo rero kwakira konaka mudashobokanye nta n'ushobora gushobokana na bose ahubwo maze ubyanze ukamubabarira nyeno tanagize rwose iteka iryari ryo ryose runaka wamuciraho kubyabaye ngo kuko mutashobokanye gusa ubushobokanye wenda nabandi nawe harabo yashobokana nabo nta mpamvu n'igisobanuro na kimwe wabona cyo kwibwira ko burakari no mubabaro ibyo ande yaba yakoze byari byo byose byagutera ubugari nk'evangeli cyangwa formule iye cyari cyo cyose ni wowe biba bireba ntabwo ushobora kubigira rusange no kubandi uratanga imbabazi ubeho undi nawe abeho mwembe mu nzira zitandukanye ariko mwese mutuze buri wese akomeze bye icyo kwizirikanaho mu bantu nicyo kiba kibi cyane no kurushaho byose binyuzwa muri ibyo byitwa izindi numero z'amahirwe ngo ya mbere ya kabiri n'aye inshuro ntazi ibyo no kubitekerezaho ubwabyo no kubyakira biba bivuze kuri umuntu utari seriye na busa uba wigira nk'akadahumeka kuri wowe ubwawe n'abandi mu mukino w'ibyago byinshi birangirana n'amarira atagukama ku matama ntabwo watanga amahirwe ya kabiri kuko nanone ukwiye kubigira irindi hame ry'ubuzima kuko yegera ku byahise kugira ngo ubashe guhangana n'indagihe n'ahazaza ari ibintu ubugomba kuganamo byanze bikonze mbere yo kubyakira wararangije kunegekara ni byinshi byiza cyane rwose ubanamo n'abandi ntibinavuga nyine ko nabo byanze bikonze ari abantu babiye igihe cyose kuko hari ibyo mutumvikanyeho cyangwa barenzeho mwarabisezeranye wasanga unanirwa no kubyihanganira kandi hari n'abandi babyihanganira n'ubundi ikaba n'impamvu wowe ubwawe ubuze ibyo udashaka utanihanganira ugomba kureka abatabishoboye bose ntiwishore mu byo kubagoragoza oya iki si kizeho kurusha byose n'abantu ntushobora kubura bo muhuza munashobokanye naho abo bandi baba barabirenzeho bibananiye cyangwa ahubwo banabigambiriye nta cy'amahirwe yawe ya kabiri utanga rero yabihinduraho abura byemera ukabafata nk'abantu mwari muziranye gusa kandi mu buzima batagize ikindi babaye cyo na kimwe kuri wowe uretse imfashanyigisho kenshi utanga ayo mahirwe ya kabiri mu mibandire ahubwo aba ari nk'umunya gitugu hatira abandi kumera nkawe ibyo nshakaho byarananiye urancuka ko mpaye amahirwe ya kabiri ngo tubigumemo nshobora no kongera kubikorera icyaho ubwo kagaruka kuntonganya ariko nguseka n'ubonde mbeze kubwo nyine nta kindi ufite warenzaho cyangwa nta naho wankira nuko hejuru y'imbabazi amahirwe ya kabiri abandi nabo bayabona babishatse bitabi byo ubwo igihe cyose ugiye gutanga amahirwe ya kabiri ujye bifata nko guhenda hendera abu yaha gukomeza kuguhembukira uko bashatse ibyo rero niye bo bishoboye nakubwira iki cyo kotana cyane rwose wezirika kuba udashobokanye nabo ubwo wenda shenge wabona hari n'icyo wihariyeho kizatuma bahinduka kuko kubera wowe gusa bajye baganisha ibintu aho bishaka bareke kuguhembukira nubo bishobora uzareba uko usangiza abandi uko ubigenza cyakora nanone bitangaza bibaho ndetse n'Imana nayihindura abantu naho atari ibyo rwose munyongura amagambo yose icyitwa amahirwe ya kabiri n'icyo gucishwa mu murongo unatukura ahubwo no kwibagirwa ko kinabaho mu gihoze byo shaka unakeneye ku bandi bye. iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe inama cyangwa ibindi birori bitandukanye gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira n'ubwuzu muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka dekorasiyo sumizasiyo kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Meres Inzozi Park duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 332